bakunzi ba Book TV n'ishuri ryo gusenga TV ndabasuhuje nje mu kiganiro ni kiganiro gitangiye gukora muri no mugoroba mbere yuko nkomeza mva ku kazi ntaha maze iminsi nkomba kora utuganiro dutoya ndi inyuma ya kamera ubunje mu kiganiro uyu munsi nabaze ntekereza nibaza ikinyoma gikomeye ikinyoma kibihekane wa mugani wa wa mugabo uvuga ngo ikintu kibihekane ikinyoma kibihekane ikinyoma kimigereka satani ari kubeshya urubyaro rw'umukungugu muri ibi bihe bya nyuma icyo twemeranya twese hagati y'urubyaro rw'umukungugu n'urubyaro rw'inyenyeri nuko tugeze mu bihe bya nyuma tugeze mu bihe bya nyuma bamwe turi ku specialize kwigisha kubijyanye no kugaruka kwa Kristo n'indunduro y'ibihe ibyo bita eschatology abo mu rubyaro rw'umukungugu bari ku specialize mu bijyanye no kurunduka kw'isi cyangwa gusenyuka kw'isi cyangwa gusenyuka kwa civilization cyangwa se kurangira kw'ibihe byo mwisi ibyo bita collapsology collapsology biva kuri kwijambo tukolapse by'icyongereza bigatanga collapsology hari abahanga ubu ngubu bamaze kugaragara iburayi na hano muri Canada na hano muri America ku bintu byiswe collapsology agira ngo mbabwire ko turi hano Moreyare burijeho gato yandi kuberekana amatara riya niteme bita Pont Champre abantu bari bagerageje kubaka ibintu bikomeye cyane rirateme baryubatse ndeba hari ryari rihari bararisenya ryari rishaje bubaka irindi rishyashya iteme rimaze igihe gitoya baritashye urabona ko bari baritatse uburyo bwose baryubakanye ubuhanga bukomeye nyamara bari kwemera rwose badashidikanya ko iyi si turiho iyi si iri kurangirana iri kurangira kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo irashirana no kwifuza kwayo mbere ko ninjira muri iki kiganiro reka tubanze dusenge Imana turagushimye turaguhimbaje tugushimye kuri Imana nyiribihe le maître des temps et des circonstances nta muntu kugenera igihe nta muntu kugenera ibyo gukora ukora icyo ushaka mu ijoro no mu isi kandi nta ubaza ngo kubaza ngo urakora ibiki turi muri aka uyu mugoroba ndagira ngo ubane natwe utuganirize mu gihe gito tugiye kuvugira imbere yawe turi mu murimo wawe turacicetse uganira n'ubwoko bwawe tusege mu izina rya Yesu Kristo amen nkuko rero nababwiye turi kuri The Book TV turi mu kiganiro kitaza kumara iminota irenga 10 ni kiganiro nahoze ntekereza numva nkwiriye kukibaganiriza ikiganiro kijyanye n'ikinyoma kibihekane urubyaro rw'umukungugu rumaze kwakira ikinyoma kibihekane giturutse kuri satani se ubabyara nkuko bo biyemerera ko batemera Imana ntibemera Imana ko ari se bemera ko satani ari we se ari we Lucifer ko ari we se ubabyara yarababeshye rero ababeshya ko nubwo isi yenda kurimbuka nubwo isi yenda gushiraho bafite ubundi buhungiro bazahungiramo bamwe bari gutekereza guhungira mu kwezi abandi bari gutekereza guhungira muri Mars ngira ngo mujya mwumva Elon Musk ko afite umushinga witwa SpaceX wo kohereza abantu muri Mars abakomeye bo mwisi bafite amafaranga yo kwishyura izo ngendo no kwishyura ibibanza birashikeje cyane kandi biteye kwibaza bamaze gutangira kwishyura ibibanza muri Mars n'ingendo zo kujyayo biratangaje wende umuntu ashobora kwibaza ati si ibyo bintu birashoboka ariko wenda satani yabibibanga ko bashobora guhungira muri Mars ariko kizatangaza nuko biriya nkuko bivuga nuko bizarangira ijambo ry'Imana ravuga ngo niyo wazamuka icyari cyawe ukacyuka ukagitendeka mu nyenyeri aho naho nzahaguhanurayo abadashobora kwishyura urwo rugendo ndetse n'ikibanza cyo kuri Mars yarababwiye ati nimumanuke mujye munsi y'ubutaka muhubaka inzu z'ibitabashwa zitwa bunkers muhashyire ibiryo muhashyire amatara muhashyire piscine muhashyire ibintu byose muhashyire umwuka muhashyire ibintu byose mwari mukeneye mwajya mukoresha mwisi mwajya mukenera mwisi muzahungireyo igihe iyisi izaba imaze gukora businga agira ngo mbabwire ngo nkuko ndi marivuze mukanya baba ari urubyaro rw'umukungugu aribo urubyaro rwa satani rucuritse amaso yarwo mu isi baba ari urubyaro rw'inyenyeri bose
twese turahuriza hamwe yuko isi iri mu nzira yo kurimbuka, isi igeze ku iherezo ryayo, igeze ku iherezo ryayo. Akabwira ati rero abadashoboye kuzajya mu kwezi no mu nyenyeri no muri Mars, nimumanuke mwicukurire inzu mu butaka, hanyuma mujyane byose muzakenera. Igihe ibi byose bizasenyuka abatuye isi bose bagapfa, muzazamuka mwongere muture isi. Abandi akababwira ati mwebwe mudashoboye kujya mu isi, kujya mu nda y'isi ngo mwiyubakire amazu, nimugende mushake ibibanza muri Afurika, wenda muri Afurika kuko hari amashyamba, hari umwuka mwiza, hari abazarokoka. Abandi akababwira ati abo ngabo n'abatazabona amafaranga cyangwa batazabona uburyo bwo kugura ibibanza muri Afurika. Abandi akababwira ati nimuze tubatere ibinya, tubatere inshinge, muzaba mutameze nk'abantu, muzaba mumeze nk'Imana, kandi ntabwo muzabasha gusohora kumva umubabaro w'izaba, muzaba mumeze nk'abantu batewe ikinya. Abandi akababwira ati nimwigurire ibibanza online, mugure ibibanza bya avatari ni nk'irindi uwundi wowe muri arinye, uwundi wowe arinye, mwigurire ibanza muri arinye, mube ama avatari, hanyuma nimupfa hazasigara amashusho yanyu arinye. Ibintu biriho mwisi, ibinyoma biriho mwisi ni byinshi cyane. Ibinyoma Satani ari kubeshya urubyaro rw'umukungugu muri bihe bya nyuma ni byinshi cyane. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo twebwe wacu ni mwijoro, ntidutegereje ko umukiza azava, ni uzahindura imibiri yo gucishwa bugufi kwacu akashushanya n'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kwigandurira byose. Kongere tubisubiremo, turemeranwa n'urubyaro rw'umukungugu ko isi yenda kurangira. Bamwe turi kwispecializa mu kugaruka kwa Kristo n'indunduro y'ibihe, ibyo bita eschatology. Nabo abahanga babo bari kwispecializa mu byo bita collapsology, uko abantu bashobora kubana n'isi iri kurindimuka, iri kugenda ishira, yenda kurindimuka. Ibintu byose ibyo bubatse byose, haba n'ibi bintu bidasanzwe, izi chef d'oeuvre zidasanzwe nk'iri teme bakarita, bakavuga ati turahunze tugiye mu nda y'isi, uko bazi ko byose bizasenyuka. Kugira ngo rero mbabwire kuri uno mugoroba, nagira ngo mbabwire ngo twebweho abizera Yesu Kristo ntabwo duhanze amaso ku by'isi bizashira. Twebwe abizera Yesu Kristo ntabwo twitegura guhungira mu kwezi, ntabwo twitegura guhungira mu nyenyeri, ntabwo twitegura guhungira muri Mars. Twebwe abizera Yesu Kristo ntabwo twitegura guhungira muri Afurika, nubwo hari inyigisho nyinshi zivuga ngo nimuze mugaruke muri Afurika. Hari umuntu umwe, ari mwene data umaze iminsi nyandikira amamesaje ambwira ati bosiko usigaje iminsi asigaye ambarira, usigaje iminsi 119, umunsi warangira, usigaje iminsi 118 ngo ugaruke muri Afurika. Ukwiriye kugaruka muri Afurika kuko aho ngaho i Burayi hagiye gushya, ibintu byaho bigiye kurangira. Abatari muri Afurika bagiye mu ihene, abari muri Afurika bari mu ntama. Ku munsi wakurikiraho akongera akambarira, akambwira ati bosiko ko nduzi ntacyo uri gukora, kandi ugomba kwishyura n'itike, ukohereza amafaranga runaka, kama nimero nohereza amafaranga, kandi abivuga mu Kinyarwanda, ntabwo ari umuntu uri kwa akanyuma nimero nohereza amafaranga, ohereza amafaranga runaka kugira ngo wishyure itike Imana iguhe viza yo kuza muri Afurika, kuko nutaza muri Afurika uzahita ujya mu ntama. Ati kandi wewe bosiko va mu bintu by'uburokore cyane no gukizwa cyane, umva ibyo ndi kukubwira. Isi irabarangiranye mwebwe muri Burayi, birabarangiranye, Yorodani irabuzuranye, nimuze nimugaruke muri Afurika. Ariko nagira ngo mbabwire ngo haba muri Afurika,
haba hani burayi, haba muri Canada, haba mu ndayisi, haba mu nyanja, haba hejuru, haba mu nyenyeri, haba muri Marse, haba mu kwezi, ubu noneho nta hantu ho guhungira ibije. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo niyo wazamura, niyo wazamura icyari cyawe ukacyarika mu nyenyeri, Imana izanyeganyeza isi, inyeganyeze ijuru, ijuru rizazingwa nk'impapuro, isi nayo nari nigeze kwandika indirimbo ivuga ngo hasigaye igihe gito cyane ngo ubwo ijuru rizavaho, n'amagambo muri Petero, hakaba umuriri ukomeye ngo maze ibyishingiro byose biremeshwa bikayengeshwa no gushya cyane. Ibi ngibi bubatse bakabishyiraho bakabitaka neza, urabona ko babitatse amabara yose, burabe hari giye byaka ya mabara y'abatinganyi. Ibyo bubatse mubona hari hakurya amazu y'amagratesieri, ibigaragara nk'ibikorwa by'abantu kandi by'ubuhanga bukomeye. Ibi byose bizayengeshwa no gushya cyane nk'uko Petero yabivuze. Bizayengeshwa no gushya cyane. Ariko se aho guhungira ni he? Ese ni mu ndayisi? Ese ni hejuru y'isi? Ese ni muri Afrika? Ese ni muri Karayibe? Ese ni muri birwa bya Pacifique? Kuko nzi hari abandi bantu bari gushaka ibanza mu birwa bya Pacifique ngo bajye bazajye kwiturayo igihe isi izaba imaze kurindimuka. Kuko abantu bose turi kwemeza rwose ko iyi civilisation igeze ku iherezo. Iyi civilisation irerekana ibimenyetso byose ko igeze ku iherezo. Niyo mpamvu bamwe nk'uko nababwiye bari kwispecializa mu byo bita collapsology, abandi tukispecializa mu byo bita eschatology, ugaruka kwa Kristo n'indunduro ibi. Kero mbabwira mu gusoza kino kiganiro kitaza gutinda, nuko iwacu ari mu ijuru. Hariho dutegereje ko umukiza azaba, hariho uzahindura imibiri yo gucishwa bugufi kwacu akayishushanya n'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kwigandurira byose. Kandi rya jambo ry'Imana riravuga ngo ibyaremwe byose, ari abantu, ari ibyatsi, ari amafi, ari ibishuhe, ari inyoni, byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana, kuko ariho kuzabaturwa kwabyo kuri. Imana ishimwe. Reka nkomeze urugendo. Hari umuririmbyi wavuze ngo abantu bazi imibare, abantu bari bubatse, ariko igitangaje ubwenge bwa muntu nibo bagiye kubyisenyera babikubite hasi. Kuko niko Satani akora, byose azasiga bisenye. Nk'uko nigeze kubasomera kimwe mu ibyivugo cya Satani kivuga ngo je couvre le monde d'Orwin, isi arenda kuyirangiza yose. Ariko se uri mu ruhe ruhande? Ese uri mu ruhande rw'urubyaro rw'umukungugu rucuritse amaso yarwo mu isi, ruri kubyiganira, ruri kurwanira izahabu, ruri kurwanira ifeza, ruri kurwanira kwicanira peteroli. Hari umuntu wigeze kumpanurira nkunda kuyivuga, arambwira ngo Imana irambwiye ngo nguzacuruza zahabu ngo yo muri Kongo. Ndamubwira nti ndagaragara da, zahabu yo muri Kongo ntago ari iyanjye, ifite abayirasanira. Urubyaro rw'umukungugu rurarasanira zahabu, rurarasanira diyama, rurarasanira kobalite, rurarasanira nikeli, rurarasanira peteroli, kandi ibyo byose ntago rufite aho kubijyana. Kuko urutundo rw'ibaburoni yenda kurimbuka, nkuko twabisomye mu byahishuwe ibice 18 umurongo wa 11 kugeza ku wa 13, urutundo rw'ibaburoni yenda kurimbuka rwose, ariryo soko cyangwa se supermarket y'ibaburoni yenda kurimbuka, icururizwamo imyenda, icururizwa amaharire, icururizwamo amafu, icururizwamo imibavu, icururizwamo amashari, icururizwamo amafarashi, icururizwamo inka, icururizwamo indogobe, icururizwamo imibiri y'abantu n'ubugingo bwabo, byose bigiye kurimbuka. Kandi abajyaga baruboneramo indonke ngo bazarureba, bitegereze, barurire,
bibuke ko ibintu byose bari bararanguye bigiye gupfa ubusa, bigiye kurimbuka. Imana yo mu ijuru nidutabare, iduhe kumenya uko twitwara muri ibi bihe bya nyuma, nk'uko urubyaro rw'umukungu narwo ruri kwiga uko rwitwara muri ibi bihe bya nyuma. Rurabi abantu bose, amakulture yose, amareligio cyangwa amadini yose afite ubuhanuzi bwerekana ibi bihe bya nyuma, afite ubuhanuzi bwerekana ibihe bya nyuma. Abudiste bazi ko tugeze mu bihe byitwa Kaliyuga. Kaliyuga ni confusion na conflict, ngo tugeze mu bihe by'akayubi ndetse ni conflict. Ni iki conflict? Ni uguhangana, ni sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda, no guhangana hagati y'amoko, hagati y'imiryango, hagati y'ibihugu. Tugeze mu bihe bya confusion na conflict, niko babyita mu babudiste bya Kaliyuga. Ni ukuvuga ngo nta culture, nta religion, nta dini, nta muco, nta peuple, nta bantu, nta shyanga na rimwe ridasobanukiwe ibihe tugezemo. Bafite uko babyita, ariko twese duhurira yuko tugeze mu bihe bya nyuma, isi yenda gushirana no kwifuza kwayo. Bari kwigisha abantu babo ukuntu bagomba kwitwara mu bihe bya nyuma, natwe tukabigisha uko tugomba gutegereza Yesu Kristo ugiye kugaruka akatuvana muri nosi. Reka turangize kino kiganiro, dusoze kino kiganiro kidatinze. Mbashimira ko mukomeje kutwereka ko muri kumwe natwe, muradusengera nubwo bwose intambara ari nyinshi, muradusengera mugasangiza ibiganiro byacu. Kandi nari ngiye kongera kubaha promesse cyangwa se kubaha isezerano ko nzabakorera ikiganiro kindi kidasanzwe, ariko ntago mbivuze, muzabona kigezeho. Mugumye musengere. Imana y'amahoro ibamere umugisha, mukomere, turi ku rugamba. Mwakoze.